Shalom, Kristu Yezu akuzwe. Turi kuwa gatanu, tariki ya 19, ukwezi kwa gatanu, 2023. Turahimbaza abatagatifu Petero Celestini na Pudensiana. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 18, umurongo wa 9 kugeza ku 18. Bari ikorinti, ijoro rimwe nyagasana abonekera Pawulo aramubwira ati witinya, ahubwo komeza uvuge n'uceceke. Bavandimwe, umuntu ari muri gereza, umuntu ari mu nzu y'imbohe, umuntu yabujijwe kuvuga, ariko Imana yamubwiye ngo komeza uvuge n'uceceke. Muri iyi si hari igihe tuyoborwa n'ubwoba, umuntu akagutera ubwoba ku buryo uvuga ibyo utemera, ku buryo ukora ibyo utemera. Pawulo rero yarabohotse ku buryo yaba ari muri gereza, yaba ari imbere y'abatware, yaba ari imbere y'ibikomangoma, yaba ari imbere y'amategeko, yaba ari imbere y'abanyamadini, aravuga ukuri naceceka. Twe twamwigiyeho ibintu byo kuvuga ukuri. Muri iki gihe usanga natwe abakristo ari igihe tuvuga indimi ebyiri, ugasanga urabeshya ku manywa cyangwa urabeshya n'injoro, ugasanga ubuzima bwawe ni ikinyoma, ukubayeho ni ikinyoma, urajya gusenga ariko mu by'ukuri ukubayeho ntabwo uri umukristo. Pawulo rero atwigishe kuba umuntu utavuga kubera impamvu iyi n'iyi, ko yakora imbere y'abantu abanaba. Oya, avuga ukuri yabwiwe n'Imana kandi akakuvuga ashize amanga. Ndi kumwe nawe nta n'umwe uzahangara kukugirira nabi, kuko abantu benshi muri uyu mujyi ari abanjye. Ni muri ryabonekerwa rye nyagasana mubwira ayo magambo, Pawulo amarana nabo umwaka n'amezi 6 abigisha ijambo ry'Imana. Ahari hose ikorini arigisha ijambo ry'Imana ashize amanga. Mu gihe Galiyo yatwaraga Kaya, Abayahudi bahuza umugambi wo gufata Pawulo bamujyana mu rukiko. Bamurega bagira bati, uyu muntu yoshya abantu gusenga Imana ku buryo bunyuranyije n'amategeko. Pawulo ngo ajye kugira icyo avuga, Galiyo abwira Abayahudi ati, Abayahudi, iyo bujya kuba ubugome cyangwa ubugizi bwa nabi murega uyu muntu najyaga kubumva, ariko ubwo ari impaka zerekeye ku nyigisho, ku mazina no ku mategeko yanyu bwite, ni mu byirangiriza ubwanyu, njye sinshaka kuba umucamanza w'ibyo. Nuko abirukana mu rukiko, ubwo baherako basumira Sostene, umutware w'isengero, bamukubitira imbere y'urukiko, ariko Galiyo ntiyabyitaho na busa. Pawulo yongera kumara igihe kirekire ikorini, hanyuma asezera ku bavandimwe, afata ubwato ajya muri Siriya ari kumwe na Prisila na Akwila. Ageze ka Rikeriya ariyogoshesha kubera umuhigo yari yarahize. Pawulo ntakangwa n'ibitotezo, ariko kandi biragaragara ko abantu bamwe bashaka kumugirira nabi. Nayo mpamvu uyu Sostene bamukubita, ariko mu by'ukuri ni nka bya bindi byo gukubita imbwa ushaka shebuja. Bashaka gukubita Pawulo, bashaka kumugirira nabi, ariko babuze impamvu, babuze n'uburyo. Pawulo nibimuca intege, arakomeza akamamaza inkuru nziza. Bavandimwe, kwamaza inkuru nziza ntituzigera tubikora abantu bose badukomera amashyi, ntabwo bibaho. Ahubwo ni ukwiyemeza, ukurikira Yezu burya ni ukwiyemeza. Ni ukwiyemeza ukavuga uti, ibizambaho byose ndabyemeye, ariko ni muhumure, turi mu gihe dutegereje Roho Mutagatifu aduhe imbaraga nshya kugira ngo tubashe guhangana n'ibibazo duhura nabyo mu nzira y'ubutagatifu. Ariko nyagasani atugenda imbere, nta na kimwe kizaduhungabanya.
turazirikana Zaburi ya 46. Imana niyo mwami w'isi yose. Ivanjili ntagatifu iyo turayisanga kwa Yohani umutwe wa 16 umurongo wa 20 kugeza kuri 23a. Muri icyo gihe Yezu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati, ndababwira ukuri koko, mwe muzarira ndetse muganye, ariko isi yo izishima. Aya magambo n'ejo hashize Yezu yayasubiyemo. Mu gihe mwebwe mubabaye, mufite ibibazo, isi zaba iseka, ndetse zaba seka, ndetse zaba shungera. Ariko, tumenye ko turi kumwe n'Imana. Mwe muzagira ishavu ariko ishavu ryanyu rizabaviramo ibyishimo. Umugore yagiye kubyara arababara kuko igihe cye kiba kigeze, ariko yamara kubyara umwana ntabakibuka bwa bubabare kubera ibyishimo by'uko havutse umuntu ku isi. Bavandimwe, koko umusaraba mu buzima bw'umukristu ntujya ubura, ariko buri umusaraba ntutera agahindu. Oya, iyo umuntu yasobanukiwe neza n'impamvu ahetse umusaraba agasobanukirwa neza nuko Imana ituye mu bubabare bwe, ntago yicwa n'agahinda. Umuntu wicwa n'agahinda n'udafite Yezu. Muri iki gihe rero abantu bafite agahinda kenshi kubera iki? Kuko banze kwakira Yezu, cyangwa se bakabeshya ko bamwakiriye ariko bataramwakiriye. Yezu avura agahinda, Yezu avura ishavu, Yezu atanga amahoro, Yezu atanga ibyishimo. Mureke rero ahubwo dusubire muri twebwe. Ese koko dufite ukwemera muri Nyagasani? Ese koko twamuhaye ibyacu byose kuko ushobora no kubusenga ariko ibya ukibigundiriye ukibifashe nkaho ari umutungo wawe? Uko rero ugundira ibyawe niko utabona amahoro y'ukuri. Ariko iyo wirekuye, iyo uhaye Nyagasani ibyawe, arabiyobora, arakuyobora, aguha amahoro asumba ibibazo ufite. Mureke rero tugira amizero kandi koko twemere kurekura ibyatubabaje. Rekura amateka yawe, rekura agahinda ufite, niba uri mu nzu y'imbohe hanyagasani ubuzima bwawe. Hari abagororwa Imana ikoresha ibikomeye kuko bemeye kumurekurira ibyabo byose. Aho uri hose Imana igusangayo, waba muri gereza, waba mu bitaro, waba mu kazi, waba mu murima waba uhinga, waba urwaye, waba ugenda mu nzira, aho uri hose Imana irahagusanga iyo wemeye kuyikingurira. Mureke rero bavandimwe, twemere ko Nyagasani ishavu ryacu azarihinduramo ibyishimo. Nk'uyu mugore ivanjili tubwiye, urimo ubabara kuko igihe cye cyo kuramukwa kigeze ariko yamaze kubyara. N'ukuri usanga afite akanyamuneza, usanga nezerewe, usanga ikuterura umwana, kubona umwana bimwibagiza imibabaro yose yanyuzemo. Twebwe rero dutegereje ibirenze umwana kuko dutegereje ijuru. Bavandimwe, twizirike kuri Nyagasani kandi tumukorere nta kabuza azatwiyereka. Kandi nta muntu n'umwe wigeze amwizera ngo mukomereho, ngo abure uko agira, abure inzira, abure ibyishimo, abure amahoro. Namwe ubu koko mufite ishavu, ariko nzongera mbabone maze imitima yanyu inezerwe kandi ibyishimo byanyu he kugira ubibavutsa. Icyiza rero kigaragaza ko ibyishimo bya Yezu bidasanzwe nuko iya biduhaye nta muntu n'umwe wabituvutsa. N'ukuri iri ni isezerano rya Yezu, kandi abagendera na Yezu buri munsi barabizi, baziko no mu mihengeri, baziko no mu butayu, baziko no mu ntambara z'urudaca, baziko no mu mihangayiko y'isi, ibyo byishimo tubigumana kuko ubiduha ntaho ajya, ntabwo ajya azimira, ntabwo ajya dutenguha, ni inshuti mudatenguha.
bavandimwe muze rero dusange Yezu maze koko adusendereze ibi byishimo. Yezu atuwo munsi kandi ntimuzongera kugira icyo mumbaza kuko muzamwasobanukiwe muzamunezerewe muzamwiboneye umukiro usendereye. Yezu rero akwiyereke aguha umugisha we urakabaho. Mama.